mubyeyi mwiza mwadutoje kumva no kumvira hataho izere kunumvisha nabi taho mutazanya izo mwangamiye bishuye umubyeyi avuga ati umuhungu wacu yakunze umwe mu muryango we wacu hataho uwo muhungu si we wirambagirije kandi nzi ko bihabanye na wa muco wadutoje umwanya n'ubuhamya ijambo murarikorana mubyeyi mwiza ubundi bo babibona bati uyu muhungu wanyu abenshi banamuzi bamuzi bati hanyuma namwe ubwanyu bakuru be na ba se babo na ba nyirarume babazi biki reka tubabaze rero hanyuma no muri iki gihe tuba duteje imyaka 5 ariko tuba twicaranye nibura amakuru afatika ngo nagaruka nta zindi nzitizi zaba zigihari ntacyo dutwaye rwose icyo dukeneye ni ijambo yuko mutwemereye umutobe mubyeyi mwiza kugira imana ababyeyi babamereye amashyi mukagira ibiganiro byiza mubyeyi mwiza ubushishozi n'ubunararibonye bwanyu uyu muryango waje utugana ukadusanga hano iwacu ku musozi wa Gishari muri Rwamagana nanjye nawukunze sindi muto kutagira icyo mvuga ariko nanjye ubwo wamubonaga nararanganyije amaso uravuze tugiye kubaza ba masenge nararanganyije amaso igihe bavugaga ngo duhari nkana bageni ababyeyi bacu batwaye bashiki banjye batwaye ko nabonye hari abo bahuje ikigero n'abamasenge nakomeje gutega amatwi ngo numve ko bavuze impundu ndazibura hataho batwara bashiki bacu batwara baguma imitako ntibagera ku rwego rwo kuvuza impundu umwanya w'ubuhamya mubyeyi mwiza Mbak Manuel, ndabona ibintu wari wadusuyeho n'icyo uretse nayo byihutishije ariko kandi nyirasenge wa Mutoni mukuru yifuje kugira icyo avuga. Murakoze nyirasenge wa Mutoni nishimiye umukobwa usenga umukobwa bwenge uburyo rero kumwikuraho ntabwo ari ibintu bitworoheye ariko kuko imiryango izirage kuva kera si ubwa mbere twaba dushyingiranye turacyatekerezaho gato turagisha inama abandi ba nyirasenge ba nyina babo twabasubiza mu kanya ariko kumwikuraho muri iki gihe ntabwo twumva byoroshye ariko kubwanjye umwihariko wanjye ikintu umuryango waje utugana uko byagenda kose turabivuganaho turatekereza ko aramutse anaje ataba agiye habi yaba yisanga ubwo ibikurikiraho nyuma muraza kubimenya ariko ibyo byose nyuma atari bibi murakoze mukomeza muvuge neza ariko natwe twabaha amashyi kuko burya gusaba umugeni ukamubona nabyo uteye intambwe ikomeye
wambera amashyi. muze kubona ageze aha mu gitaramo ubundi umwakirize amashyi y'umuntu akwiriye ubukwe bwawe. Umukwe ubabereye yaje agaragiwe, aza agaragiwe n'imfura mu zindi, akaba imfura izibimburira. Nagira ngo anyemerere atere intambwe imwe yegera imbere aramutse abasanze mu gitaramo, kandi namwe mwakiriza abakiri mu ngo b'abanyarwanda. Ujye kwisi namwitegereje mbona umukwe koko ubukwiriye, ariko simbaguye ibiganiro byanyu, munyemerere mbasubize ijambo umwanya n'uburanyi. Murakoze cyane. Ya muvandimwe Rishari, nk'uko wasabye uti ndashaka kubona uwo musore musabira, nguyu Joshua wakunze umukobwa wanyu Mutoni, reka musabe ahereze iriya nkoni umwegereye, atambuke mumuramutse, mumwishimire. Komera Joshua, amahoro. Ya twaje rero gusaba umugeni umwe mu muryango kandi bamutwemereye, bifuzaga kugira ngo bamuramutse. Amashyi mu ngo yakubakira ko mukorera akubera amashyi mu ngo n'abakozi. Karame ubu noneho ni Josh yongeye kuba Josh. Umwana mu rugo bamwakiriye, bamwishimiye. Félicitations. urakoze. Gasubiza n'abandi. Kugira ngo usabe abantu bakugaragire, barumuna banjye babereke aho baba bicaye. Rero bamwe bamugaragaza ati nicyo rwose n'abasingizi bamwe rwose nyaje barandiriye cyane ahubwo rero baravuga kandi yagiye kwinjira n'amikazi cyane abana. Thank you.
That decoration looks umutarami w'imiyacu arakoze umvudire mwongere mwicare mu byicaro byanyu murakoze cyane indege banganya ntabwo ariko kugera bageze neza na Kongo aho wagiye ngo ubana agaruka tuza kumenya ko ibyo bavugaga ari byo bashatse kumenya niba kuko hari icyo uyiziho nubwo usanga turabikunda hanyuma mu gihe cy'ikinyarwanda bigenda twabemereye nk'umugeni mukamukwa ntabwo turamubahekera ariko nk'uko yarezwe mu kinyabupfura ntaze ntakuramutse aramutse ndetse n'abo nazanye hanyuma ibikurikiraho murabimenyeshwa n'abashinzwe amatangazo ibintu bikwiriye amashyira turakwishimiye nibyo koko twageze hano umuryango wanyu bari mu gitaramo natwe badutumiyemo ariko tudasuye mu magambo menshi tuza kubagezaho n'icyifuzo ku muhungu wacu yagukunze nuko icyifuzo cyacu baracyumva turabasaba baremera baradukosha turabakwera none rero bagutumyeho ndagira ngo nanjye ngushimire imbere y'umuryango kutatwihakanye wemeye kutuzi yewe ntimumunshimire kuko utatwihakanye iwanyu natwe tuzakwihakana ahandi uyu rero ni umuryango uje usanga baramutse bapepere nabo biriya n'ibiganza bakweretse ko bakwishimiye maze rero utavuke n'umusore utuye muri ibi birori akomeze atuyobore akugeze ku wo mwakundanye muramukanye reka ibindi bibaharire turakwizeye nk'uko umuryango wakwizeye urakoze cyane ni kugira imana abo basaza nabo babereye amashyi mu kabari mushiki wanjye ibyo koko ntabwo basubiwemo data yabikubwiye singiye kubisubira uyu munsi tunezerewe twese no kubura urubanza
uri umuryango wacu. Tugushimiye tudashidikanya ku burere data yaduhaye, ubwakiriye ukabutora, ukaba gukora buri hose. Unkundire uyu munsi data we yari inshuti ye bari mu gitaramo, biba ngombwa ko baza gutumira imfura mu zindi. Batuye umusore ugukwiriye. Data yamushimye, umuryango uramushimye, tumuha amashyi y'impundu. Twamugeneye ibyicaro bimukwiriye, tumugenera ibyicaro bikwiriye umukwe wa data. Agira ngo musabe Joshua mfura ya data, ugera ijuru n'uwaje kuganira, wegera imbere. Kuva munsi y'iteka ryose ufite icyubahiro kidasanzwe kwa data utigeze uhora. Unkundire ngo uyu mushiki wanjye n'umubera ruhimbi, ni mukobwa jana data yabivuze. Wegera imbere utera intambwe imwe, iya kabiri gitoya, iya gatatu. Ubwo sinza kwisureho kuko data yabikoze byose, ariko unkundire mushiki wanjye yaje ataka ari ku mutima, gasesekara ku munwa. Mu gitaramo nk'iki ndabizi ko ufite byinshi wavuga, ndabizi ko mwese mufite ibibare ku mutima. Umunsi wari uyu nguyu, igitaramo cyari iki ngiki, turi imbere yanyu turabanezerewe. Joshua, bavuze turi umugabo koko, urabikwiriye. Hama hasigaye nahawe ukigaragaza gitore muri ibi gitaramo, umwanya ni wawe. Kandi namwe bashyitsi bahire, nimuza kubishima mukabona binejeje umutima, ntimubure kuvuza ibiganza byombi, amashyi y'impundu dushimire abo bantu. Amashyi y'impundu dushimire abo bantu. Maze uyu mwambike kuko ubu n'iteka ryose nari ndi ku gitaramo cy'iwabo, kandi ibyo data yasezeranye ko bizahora ku mutima wanjye. Urakoze cyane. Nawe ujya gukina mu gihugu cy'u Rwanda. Joshua yagize ati si impeta gusa nakuzaniye, ahubwo nakugeneye n'impano. Ni impano iri mu gaseke gapfundikiye ariko isobanuye byinshi. Ndasaba abatwaje impano Joshua yageneye amatora y'ibintu bishimye. Nagira ngo sabe ababyeyi ba Joshua, ababyeyi ba Mutoni mumbabarire, bajye ejuru. Papa na mama Mutoni, mwegere imbere muze musanganire aba babyeyi bacu, maze mubagezeho impano yanyu. Neza ndanezerewe mubyeyi, iri shimwe ni ryawe uyu munsi, niba ushobora kuba mu wawe. Amashyi y'impundu watugirije. Bafite impano ya papa na mama Mutoni, bazibegereze. Bafite impano mu bihe Israel zibashyikiriza. Ati umubyeyi mwiza wakiriye umwanya kuko yagiye umuryango n'icyubahiro mubaye, kandi wakire n'ingofero igukwiriye umubyeyi mwiza iteka ryose.
byose nzababwira gukora ibisa bakundere banze bafata ifoto y'urwibutso kuri uyu munsi udasanzwe Mama data, mama shenge, mama weo kawawe. Binogi warezi nyamusa, wishirira kaida. Ndakukunda na ujaja, wemere yuko mukunda uste. Umutima wanje muramiego, yewe zapambi kundika. Kubaho kwawe sagende inyuma yacu z'ubwenge bwawe bagiye kubusaza mama tata mama shenge mama wewo kabaho bino bibareze nyabusa bishirira mama tata mama shenge mama wewo kabaho bino bibareze nyabusa bishirira Uwanga
tuburi nzagira giti cyane utwari iwacu rutoki rukuru wambaringa we ndacyavuga ego nuko murakoze cyane bagasangira n'abariya basaza y'inzoga ihiye mujye musomaho se mutwaye imodoka